Hello guys, mumeze neza? Turabashuhuje, tubahaye ikaze nanone muri uyu mwanya wo kwiga gucuranga. Nk'uko bisanzwe ni kuri Rwamika TV. Niba aribwo bwa mbere ugeze kuri channel Rwamika TV, iyi ni channel ica amasomo yo kwiga gucuranga, dukunda kubivuga cyane. Nk'uko bisanzwe nitwa Mbangutse, ninjye ukunda kuza nigisha kuri iyi channel icaho amasitayilo y'ikinyamurenge, ibisimba, amasebeni ariko bihimbaza Imana. Rero niba aribwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel, aribwo bwa mbere ukibona mu maso yawe, kugira ngo dukomezanye ujye ubona amasomo yacu, kora subscribe, ufungure inzogera, kore like, share, comment. Hanyuma rero uyu munsi ntabwo ari njye ugiye kwigisha, ni umutumirwa twatumiye yitwa Ishimwe Didier. Si ubwa mbere ageze hano, agiye kubigisha bass. Reka tumwakire abanze acuranga akantu agiye kubigisha, ariko tutaramwakira arabanza nabasuhuze. Nawe agira channel arayivuga, ariko reka dushimire abantu mwese mwakoze subscribe kuri Rwamika TV. Ndabashimiye cyane by'umwihariko, Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Reka tumwakire abanze abasuhuze, abatereka yambu. Yambu yambu cyane. Amazina Mbangutse yayavuze, ni Didier. Nanjye nkaba ndi umucuranzi nyine, nigiye no kuri iyi channel, yaramfashije cyane, niho nigiye gucuranga kuri Rwamika TV. Nanjye channel yanjye ikaba ari Ishimwe TV, Ishimwe TV kuri YouTube. Murakoze cyane, ndumva ari ibyo ngibyo. Ya, asante, urakoze Ishimwe. Mwajyaho mukanamusura nawe, mukamushigikira, mukamutera inkunga, mugakora subscribe. Reka tumwakire acurange twumve ibintu bass agiye kutwigisha. Okay, urakoze Didier, Imana yo mu ijuru iguheze umugisha. Sasa noneho iyi ni piano paseri 1000. Reka wenda amajwi twakoresheje harimo stage EP kuri right one, ubwo ariyo bita main. Kuri main hariho stage EP, noneho ku yandi mapiano haba hariho right one, kuri right two hano murareba hariho layer, ariko twe turimo turakoresha ijwi rimwe. Noneho kuri left twakoresheje ijwi bass bita synth bass, nawe uzayikoreshe. Noneho reka atwereke nta beat irimo ukuntu arimo arakora iyi bass. Murakoze cyane. Ugakora gutya buke. Aha, subiramo. Wow, nizere ko formula igaragaye. Formula arayigaragaje ukuntu inzira barimo baracamo. Noneho ubikora kuriya arimo kubikora buke buke, buke buke, ukihereza tempo yawe uko ushobojwe. Muri right nta bintu byinshi uba ukora, uba ufata ni 1 5 4 1 5 4. Reka abikore murebe ukuntu abijyana mu minota mikeya. Murakoze, reka dusoreze aha ngaha nawe utaha. Aka ni akabaze koroshye cyane, nimutagafata tuzanasubiramo nta kibazo. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha kandi ndabakunda cyane.